nitwa Teta kubatanzi ntibarizamuye siyavuga cyane ngira isoni zimwe zitabaho ariko ndashima Imana cyane ariko cyane Evran Videri niwe wavuze ngo hari abantu bajya baza gushima bakavuga ngo twameze gutya ngo tunyura ahantu ngo ko barashima ngo tugataha nta n'ikintu tuzi ngo bashimye gutya so njye nababwira inkuru yose uko byagenze so nararwaye muri sinanibuka ngo niyihe nararwaye byatangiye kera ariko urumva byaje kuza cyane ari uko tugeze hariya muri Amerika so turagenda muri Amerika burya saya tuba careful y'ibintu dusengera nkiri hano mu Rwanda narasengaga ngo Mana uzampereze kujya ku ishuri muri Amerika ariko sinigeze nsengera ibiri ntabwo nasengeye ngo Mana uzashoboze ningera muri rya shuri nasengeye ahubwo nasengeraga Mana ishuri nindibona zagushima ariko ngezeyo ibintu birahinduka subira inyuma ibintu bimera nabi kubera ko narwaye indwara niyo mu mutwe yitwa nzanibagirwa sorry epilepsy yes ni indwara yitwa epilepsy nuvuga ngo nugushekinga nkikubita hasi ukabona ndaguye ni igicuri mbega so narwaye iyo ndwara nyirwara igihe kirekire ntabona abaganga ngira Imana mbona abaganga mbona muganga mwiza cyane mwiza na n'ubu niwe ukimurikirana nigeze kumara iminsi 3 ndi kubyumva ngo babone indwara mfite barayibura subira ku ishuri gutyo barambwira ngo ni ukwihangana ubwo tuzongera tugerageza ibindi ariko nibwo bwa mbere nari ngiye mu bitaro sinigeze mba mu bitaro kuva navuka ariko uyu mwaka wa 2022 nagiye mu bitaro hanyigishije byinshi nabyo ndabishimira Imana ndashimira Imana n'ukuri ko nakize ubu nubwo ndi ku miti nzoruha nyiveho nta kibazo so turashima Imana iyo yabikoze hari ikintu ntakoraga nari umubyinnyi umwe wa dance umurenze narabyinaga igitangaza cyaba ariko ndwaye birahagarara ndarekera kubera yuko nakoraga akantu kamwe hasi ariko ubwo nzungu naza aze gushami isiriva umuntu proving wrong satani yuko nta kintu yakoze murakoze cyane arakoze gushima ngereka mvuge inzozi yabonye kugira ngo akire kuko twamaze umwaka wose avurwa kwa muganga hari ijambo mama Pasi ajya avuga iyo twaje mu bamama ajya atubwira ngo iwe iyo aje hano mu rusengero ngo ntabwo ashobora kutwishinga sinzi niba iryo jambo ryumvikana kubera yuko we azaho yavuye ngo iyo ageze hano mu materaniro iyo abonye umwanya wo guterana niwo mwanya wo gusa nk'ari ku rugamba rwo kurwana ibyo yagiye anyuramo mu buzima nanjye nyahise mbyumva cyane kubera ko akenshi hari igihe mujya mubona umuntu aza mu materaniro ukabona umuntu aje gusenga hano ukavuga ngo uriya muntu we nkunda kumva kenshi n'abantu benshi babivuga ariko hari igihe uba uri ku rugamba rwawe ukabwira Imana ngo Mana hano nije nawe twamaze umwaka wose tujya dusengera Teta nk'uko yabivuze yavuye hano ari muzima ngo agere muri Amerika ararwara
amara hafi umwaka wose anyura mu bipimo ariko batabona indwara. Nubavuga imiti ni kwa kundi bakubwira ngo turabona ariko ibipimo byose yagiye anyuramo nta na kimwe kigeze kigaragaza indwara nyayo, ndetse hari n'igihe yigeze kuza mbere y'abandi tugerageza kumujyana ku baganga hano mu Rwanda nabo batubwira negative. Hanyuma umunsi umwe arambwira, twari turi kumwe na Muzehe Ruturwa, nyigeze no guhagarara hano ndabivuga mbatambukishije na Pastor Loise, turimo gusenga Imana iratubwira ngo igiye kumukiza kandi inyujije mu nzozi azarota. Hanyuma aryamye muri uyu mwaka, ndibaza ari nko mu kwa gatanu, arantelefona arambwira, nari ndimo gushaka iyo foto, ninyibona ndaza kuyiha abantu bahariya muri kabine, mbereka ibintu umuntu azaza gusengana hano ukabona umuntu yuzuye ibyishimo, afite umunezero ariko umutima wuzuye agahinda. Imana iramfasha ndaza kuyibona uyihe espoir. Hanyuma Imana itubwira iryo jambo hashira hafi nk'amezi 2 n'ubundi impinduka zitaragaragara. Ijoro rimwe aryamye arambwira ngo mama uzi ko nyaryamye ngo mbona ikintu cy'igisimba gifite amahembe impande zose. Mu ijoro hari 9:00 za nijoro. Uzi kugira ngo ubu uri mu Rwanda umwana gutelefone 9:00 z'ijoro, twe hano abari ku manywa, wari nijoro 9:00 za nijoro, ari mu cumba wenyine agaterwa n'ibintu bimeze gutyo, ngo abona ikintu cy'igisimba gifite amahembe ahantu hose, ngo kiza kimusatira, ngo gishaka kugira ngo kimufate. Hanyuma ngo ari mu nzozi, ngo umuntu aramubwira ngo haguruka urwane n'iki kintu, nicyo kiza kigutera indwara. Umwana ungana gutyo wenyine mu cumba aho ababyeyi batari. Mujya mutoza abana gusenga. Ari muri cya cumba 9:00 za nijoro, ngo yumva ko umuntu yabaga ari uruhande rwamubwira ngo haguruka uhangane naco. Iri joro nutakinesha cyo kirakunesha. Hanyuma ahangana na cya gisimba cyari gifite amahembe impande zose ngo atabashaga no kureba. Yabibonaga nko mu nzozi ariko ari mareba nkuko tureba. Agiye kubona ngo abona aragifashe cya kintu kimeze gutyo. Muri ayo masaha ngo aragishwanyaguza cyose, ngo yumva ko umuntu amubwira ngo kuva uyu munsi urakiza. Kuva uwo munsi yanesheje ico kintu kugeza n'uyu munsi ni muzima. Imana ibyo njya mbivuga gake, sinjya nkunda kubivuga mu mazina kubera kuko yabyivugiye, niyo mpamvu mbivuze, kandi mbivuze kubera kuko hari abo bahamya. Imana yavuze ngo ndamukijije kandi nzobinyuza mu nzozi wenyine, abyibonere mu nzozi amenye ko mukijije, kuko mwe mubimubwiye yovuga ngo nababyeyi. Imana izituberaho tutari. Hari igihe Satani ashobora kumbura akamubura akataka abana, ariko yaratsinzwe. Icyo nshimira Imana, mu mashuri yabo ntibigeze bahungabana, batsinze neza cyane. Ari we, ari Hope, ari Christelle. Dore umuntu wakajya umusengera n'uyu, urebe nawe guhura n'urwo rugamba ngo uyu nguyu niwe munyamasengesho ufite. Imana yacu, haleluya! Imana ni umukozi w'umuhanga, igituberaho tutari, igiturwanirira, igitubera amaso. Ibyumve ibyo nyayishimiye mu ibanga, ibyo nyayishimiye turi kumwe n'abakozi b'Imana, Pastor Ruturwa na Pastor Aloise. Uyu munsi mpagaze hano n'umuryango wanje, niyo mpamvu ugenya ahereye kuri cya gisirimba, kubera kuko nzi iby'Imana yakoze. Si amafaranga yaduhaye kuko nayo yarayaduhaye. Uzi kwigisha abana bangana gutya muri Amerika muri prive, ukajya ubazana muri vacances buri mwaka, si imbaraga zacu, ni imbaraga z'Imana. Imana ihabwa icubahiro ku byo yakoze, ubuzima bwa Teta n'ubuzima bw'aba bandi bose turi kumwe hano. Aba nta kibazo bigeze bagira. Uyu niwe njya mbabwira wamaze imyaka 3 atarageza ibiro 5.
uyu ni nawe watumye dutangiza Foursquare, kuko tumusengera kubera kuko twari twaravujije ahantu hose byaranze, twazana abasenga bakatubwira ngo umwana nta kibazo, ahubwo ndabashaka mu muhamagaro. Hari igihe Imana ijya yemera kunyura mu bigukamura kugira ngo igihe kimwe uzahagarare hano uvuga amashimwe yayo. No mu bigeragezo tujya tuhabona Imana ishimwe, yakoze ivyo kuva ico gihe 2004 kugeza n'uyu munsi wa none, turacyabona amashimwe ku buzima bwiwe. Imana ibaho umugisha. Haleluya. Icyambere ngiye nshimira Imana nuko nongeye guhagarara hano, kandi none rero ntabwo twambara udupfukamunwa cyangwa se ngo dukore social distancing. Ntiba byoroshye kuri kure y'ababyeyi bawe, ariko nyine Imana iragushoboza ukiga neza ugatsinda neza. Nubwo nyine twaciye mu bintu bitoroshye, Imana yari iri hafi yacu, nicyo gikomeye kurusha ibindi byose. Ndayishima. Haleluya, haleluya. Ndashima Imana kubw'uburinzi bwayo. Tujya tubifata nk'ibintu bisanzwe, ariko namenye agaciro k'uburinzi bw'Imana mu kwezi kwa 11. Hari igihe nari ndi mu modoka, ntabwo nahuye nk'impanuka, ariko narebye muri retroviseur mbona umuntu urimo uragenda, nabonye imodoka iri kugenda ku muvuduko utameze nk'izindi. Noneho mu mutwe wanjye nawe uriya muntu ukuntu arimo aragenda ashobora gukora impanuka, reka muvire mu nzira. Arangije ncaho ku ruhande, ahita agongana n'imodoka iri imbere yanjye. Agonganye n'imodoka iri imbere yanjye mpita ntekereza, ndavuga ngo ubu ngubu yari kuba ari njyewe, kuko namuviriye mu nzira. Mpita mbona ahantu Imana yandindiye ikinga ukuboko. Ikindi nshima Imana ni uko kuva kera, igihe umwaka watangiraga, najyaga nandika ibyifuzo nshaka ko Imana imfashamo. Noneho umwaka ushize wa 2022 ndavuga ngo uyu mwaka ndandika amashimwe gusa. Noneho Mana surprise me, Mana unungure. Nandika amashimwe, nekereza ibintu byose Imana yankoreye. Imana iranungura pe. Imana yaranunguye muri uyu mwaka. Ndiga ndarangiza, narangije amashuri yisumbuye, ntangira universite, kandi naho ngeze nkaba mbishimira Imana cyane, ariko cyane kuko njya ntekereza ko atari ububasha bwanjye, ntabwo ari ububasha bw'ababyeyi banjye, kuko abantu batizera ko Imana iriho buriya baba bafite akabazo, kuko nta kuntu utakwizera ko Imana iriho, kuko tuyibonera mu bintu byose, tubonera muri bagenzi bacu, tuyibonera mu buzima bwacu busanzwe. So ndashima Imana cyane cyane. Imana yabaye yo kwizerwa muri 2022, kandi hari ibyo navugiye hano, ariko Imana irabizi. Imana yabaye yo kwizerwa. Kubw'izo mpamvu nari maze iminsi mbibwira mama, nzishurira umwana ishuri n'ubushobozi buke bwanjye. Umwana ugitangira ishuri yige uko Imana izajya inshoboza, nindangiza mpaka arangije amashuri. Murakoze cyane. Hallelujah. Amen. So there's a lot to thank God for, but I'm just gonna minimize. So the first thing I thank God for the family that I have. Lots of people are born in different families with different religions, but the fact that I'm born to a bishop and a pastor, it's just amazing. Just from that, I just learned that everything has a purpose on it. So
don't rush everything, I would say. The second thing I thank God for is that we're just all protected in the kingdom of God. And I'll just assure you that in the kingdom of God, that even though you're praying, your prayers are always heard by the Lord. God has His own timing. The best thing you can do is stay patient. The last thing I thank God for is that, like, the life that I live right now, not a lot of people have it. So the fact that I'm living, I don't have to worry about not having anything to wear, not having anything to eat, not having a house is really good. I just thank God. Haleluya. Nitwa Samu, akenshi sinkunda kuvuga, ariko uyu munsi byabaye ngombwa ko mvuga. Rero ndashimira Imana kubw'umuryango wanjye, uhereye kuri Bishop na Pastor. Ukagenda kuri Teta, nawe hari igihe ajya ampanurira, na ba Hope, buri wese hano dufatanya gusenga no mu murimo w'Imana. Nubwo tutajya tubikora hano, hari igihe tubikora muri Sunday School. Kandi ndashimira Imana ko igikomeza kuturinda buri gihe. Turangije umwaka turi amahoro. Kandi ikindi nshaka kubabwira nuko mu bintu byose muzajya mukora mu buzima bwanyu, mujye mushira Yesu imbere, kuko mba mbona abantu bagenda bakora ibyaha kandi nkibuka ko Bibiliya ivuga ko Yesu azaza dutunguye. Rero mbere yuko mujya gukora ibyaha, mujye mwibuka ko hari umunsi umwe Imana izaza ibatunguye. Amen. Ku wa gatanu nari nashimye, niyo ntabivuze mu mazina, ariko twari dufite icyumweru cyo gushima. Nyavuze ko nzishurira abantu 50 mitiweli ku bw'aya mashimwe y'umuryango. Reka dukomere Imana amashi. Njyewe ntabwo nkivuze cyane, ariko hari ibintu biri funny somehow. Abagiye muri Amerika bakomeje kuvuga Ikinyarwanda, uwasigaye hano cyaramunaniye. Niyo turi mu rugo kandi mama we ntazavuga Icyongereza, Keza ntazavuga urundi rurimi, kandi yavuze ijambo rimwe ry'Ikinyarwanda, ane y'Icyongereza niyaza. Sinzi nyine ko bimeze, ariko n'ubutunzi nabwo bw'indimi. Dukomere Imana amashi ku bwawe. Hanyuma buri muntu wese agira umwihariko. Uyu ni umuhanzikazi, niyo mpamvu izo ntambara yagiye ahura nazo, ariko nk'uko yabivuze turashima Imana ko yakize. Namujanye ku baganga ba specialiste hano, kandi n'icyari ikintu kiremereye. Uzi ukuntu byagendaga, rimwe na rimwe yandika ikaramu igasa nk'iyiguye, cyangwa afite nka telefone, kakambwira ngo yamenye telefone. Wayimenye gute? Ngo ndazi uko byagenze. Bikaba nka rimwe, kamara nk'iminsi 3, bikongera bikagaruka. Ukabona nyine ni ibintu bidasobanutse, birimo abadayimoni. Ntiyigeze yitura hasi ngo agwe, ntiyigeze agira ikindi kibazo gikomeye, ariko nyine akaba ubwo nka rimwe mu cyumweru ikaramu igwa hasi, telefone cyangwa iPad, ukumva ntibisobanutse. Ariko Imana yacu niyo kwizerwa, kandi yaramukijije. Turashima Imana. Icyo ni icyambere kuri Teta. Kuri Keza sinavugira kuvuga amagambo menshi. Kuri Hope na Teta baba ku ishuri rihenze, ariko nubabwira amafaranga azanishura ni igitangaza. Kandi sinarishatse ndizi,
najanye n'umuryango wanje mu bukwe bwa murumuna wanje tugeze hariya abana baravuga ngo barashaka kwigira muri Amerika nabwo ndifite n'amafaranga yo kubishura bose bari kuri muri segonderi ariko Imana yabaye yo kwizerwa kuva batangiye bishura amafaranga menshi nka Christelle yishura amafaranga menshi kuko ari muri ntiyigeze aja muri college kuva atangiye yagiye muri kaminuza ntiyagiye muri college ariko Imana yabaye yo kwizerwa ikindi navuga n'uburyo batsinda mu ishuri nishaka mvuge kuri bariya babiri gusa bari hariya ko nabangiye kurondogora Samu yujuje imyaka 15 vuba cyane ariko umwaka utahazarangiza segonderi murumva uko bimeze nuko ngo mu kwa gatanu arabarangije wa gatanu mu kwa 9 k'uyu mwaka twatangiye azabagiye mu wa gatandatu wa segonderi murumva atari igitangaza mu myaka 15 kabu kandi atsinda neza ari muri Cambridge. Christella abakobwa ngo ntibakivuga imyaka yabo ariko bazayivuga nta kibazo. Christella mu myaka yiwe ngo ari mu mwaka wa 3 wa kaminuza apana college nawe n'umwaka utahazarangiza ishuri kaminuza. Iyi myaka afite kandi nize neza pe kuko papa wanje yari umwarimu kuva muri gardienne ntabwo nayize ariko nayigiye mu rugo papa nyigisha pastor arabizi n'abandi bankurikirana nize neza pe ariko imyaka Christella afite njewe nibwo nari mbonye diplome wari mu wa 3 nukuri ni igitangaza ku myaka 20 umuntu akaba arangije umwaka wa 3 murumva ko bidasanzwe n'Imana yakora ibyo bintu nukuvuga ngo azaja mu mwaka wa nyuma akiri mu myaka 20 atarayirenza ni igitangaza Imana izikora ibintu mu buryo bwayo buriya simvuze nabakeza keza no muhanga mwamwumvise nabandi bose hari gihe abavyeyi bishakamo ubushobozi bamwe bakagurisha n'inzu zabo n'imodoka n'ibindi wohereza umwana ku ishuri ukazugira ngo bamenye amazi mu mutwe ariko Imana yabaye yo kwizerwa mumfashe dukomere Imana yacu amashi mu minsi iri imbere muzabona nyine bambaye bashoje muzakomeze papa wanyu ni docteur kandi ntiyize gardienne mwebwe muzama muyahuhe ndabatora umugisha numva ndashaka ko dutinda cyane igisirimba turacafite iminsi yo baracafite nk'ibyumweru mureke tuzagisirimba ubundi siko bimeze kugira ngo ubu no not necessary nzungu ngo naze ngo babe nkabakoraho kuko mutazababona ubundi mwihangane ya hanyuma byabyifuzo ndahita mbisengera ndange mikrofone dukomere Imana yacu amashi. Hari umusore witwa Kado uri hano hari umusore wari wavuze ngo tumwakire mu rusengero ngira ngo musiri imbere yasose hari umuntu waje ashaka ko tumwakira muri Foursquare none ahaguruke uyu mwaka tutangirane n'uwo muntu hari uwo mbonye hariya hari undi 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 mbonye hariya abo bantu bose bahaguruke mukomeze muhaguruke dukomere Imana amashi ku bwabo bantu so muze kubaza bariya abantu bahagaze bambara utujire babaha amaforms mwandike muyuzuzemo kuva none twishimiye kubakira kandi tuzafata gahunda tubaganirize tubabwire gahunda z'itorero aha igisirimba nzu hari igisirimba nzungu yavumbuye umupfurero umwe yarahagurutse basanga baririmba indirimbo baririmba ibyishimo birazamuka ahita avuga ngo we bariye ngo Kristo agita ngo Kristo azica no kuvuga ngo umunezero uzica abantu hari igisirimba ca Munisha yacuranga mwaracumvishe yakivumbuye gute reka bari cyacuranga abantu nka babiri bo dufasha ababishaka baza
ngiye gutera haleluya. Mwabonye ya foto bashize hariya, iriya ntabwo yari ari mu bitaro, arimwo biriya mureba hariya babaga barimo gupima impamvu ajya afata iPad cyangwa afata biki kagwa akamara iminsi 3 acometse kuriya. Hariya naho tubona umubiri we waba gucometse, atari kumwe na mama we, atari kumwe na papa we, atari kumwe n'umuvandimwe we n'umwe, ari ku Imana tujya tubyinira yo yabagire kumwe nawe. Uzi kugira ngo uryame urye ujye uza mu materaniro, uzi ngo umwana wawe ari mu bitaro n'abazungu batamuzi iminsi 3 ameze kuriya. Mujya mureka tujya dukorera Imana twabonye, kandi kuyikorera ntabwo ari mu banatubwiye ngo uyu mwaka turawusoje n'uwo tugiye kujamo
tuzahuramo n'ibindi ariko imana izakomeza kutubera imana. Haleluya! Haleluya, haleluya. Umutima waje iyo ngendana na Teta niyo mbona niwe mwana wacu tugira utajya usiba amateraniro habe niyo yoba yarayageze hano mu Rwanda. Mu bana barindwi dufite Imana iyo yakoze muza mureka dufata umwanya munini wo kwishima kubera yuko tuba twarabonye imirimo y'Imana. Haleluya! Uyu mwaka nabonye Imana zambivuga gake ariko nyarayibonye nyaranayiyumviye. Haleluya. Nyarayibonye nyarayiyumviye. Nyuma ya ziriya biriya bipimo mureba gutyo abaganga bakamubwira ngo ntacyo byagaragaje ariko genda ubufatiye imiti. Icyo gihe nicyo gihe inzozi zaje muri icyo kintu kimeze gutyo. Kuva uwo munsi cyaneshejwe kugeza none mpagaze hano zararangiye. Rero uwo bishobora yomfasha gushima, uwo bishobora yomfasha gushima. Hari igihe tuza twirukira ku bindi duhagaze honyine kuri biriya ariko Mana we mutima wanjye imazi unezerewe kuko n'amahoro nubwo amagambo yanjye ataba Le propeveri. tuzamura ibiganza twicaye. Mutima we, mutima wanjye siyo hanyuma wowe ufite abana nkawo mfite cyangwa bake kubo mfite ntawe arwaye nka kuriya tubabwiye asiranse yiwe tujya dufata muri Amerika ariko njya shima Imana. Imana iyo wabaye mu bzayo igikubera umutera nkunga 100%. Haleluya! Kazunanirwa guterana ngo kubera yuko umugabo wawe atakubwiye neza abandi baza guterana bimeze kuriya ko tutarayivaho ko tutarareka guterana ko tutarareka gutanga ko tutarareka kwitabira amateraniro niki tuzireguza ngo wabuze ibiryo by'umunsi umwe. Mana uzutubabarira reka mbi Imana icubahiro nzu wongera ucurange rimwe ubishobora mfasha kuko njye ndi mu mashimo ubishobora aramfasha kubera yuko ahari kubikiriyo hari amashimo. Amen. Haleluya! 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 Haleluya!
gusa wenda gatoya ku buhamya bwa teta hari ikintu tutigeze tuvuga cyane ariko ni kimwe. Teta mu myaka ye ya mbere 3 nkuko babibabwiye turi kumwe n'abantu duturanye bama Bonfisi barabizi twaraturanye imyaka 3 umuntu ataragira ibiro 5 ataricara. Uwo munsi Imana irazira tubwira ngo tuzana amazi tuyashushe nandika amandiko tuyashiremo hanyuma dufata amazi tuyamwuhagire nguko uko yakize mu mezi 2 yakurikiye utaricaraga yagiye mu ishuri. Surumva rero Imana yamurinze kuva kera niyo mpamvu n'ubu yamukijije ibimufiteho umugambi ukomeye. Hari umunsi Olivier hari ibintu yavuzemo hano bimwe mu magambo yakoresheje wa munsi wo kuwa 3 ari amagambo twayabwiwe ureba kujisha uvuga ngo umwana aracikana ukabona umwana asa nk'uwapfuye. Yagiraga umuriro hari igihe yageze agira umuriro tukarara twicaye tukaja kwa muganga bakatubwira ngo ntituzi ikibazo ariko turazibinye umuriro afite umwaka umwe imyaka 2 imyaka 3. Murumva uko bimeze ariko ejo bundi nico kintu nibutse anyohereza ka video ahaye atwara imodoka ndavuga ngo uyu ni teta umunsi umwe azatwara n'indege sizora Munishi yaravuze ngo niba mu ijuru tuye tujayo ngo Amerika niki asanga aho yatikuye baza baramwimye visa avuga nabi ariko niba mu ijuru tuye tujayo indege niki gutwara indege ni bitoya ni peti kuko Imana yacu ishobora gukora rwose ibirenze ibyo twibwira n'ibyo dutekereza nk'uko imbaraga zayo zidukoreramo zingana. Murambura ibiganza dusengere bino byifuzo. Abantu baracashima iki cyumweru cyose nuko ukwezi kose kuracarimo amashimwe bariyo migisha nawe Mana gushima. Ibi ni ibyifuzo abantu banditse kandi ntibabyandikiye umuntu ni wowe babyandikiye mu ntangiro z'uyu mwaka wa 2023. Bamwe muri bo bakwibukije amasezerano bafite yabaye ibikuri atarakuze atarasohoye. Bamwe muri bo bakwibukije ibyifuzo bamaranye iminsi batarumva ugira icyo uvugaho. Bamwe muri bo bakujimuje muri ziriya nyandiko. Ubabarire nta kundi bo kubwira n'abana turabana ni ngombwa ngo tukubwize ukuri kose. Tumeze nk'igihe cya Habakuki igice cya mbere avuga ngo nzageza ryari kuvuga udasubiza. Nyibutse ya ndirimbo ivuga ngo uhera he usubiza. Twebwe waradushubije ku cyateta warashubije ku byaba bana warashubije ariko hari ibintu utarasubiza by'abana bacu nabo turi kumwe hano mwana. Aba n'abana waduhaye kandi wabaduhaye uzi ko tugomba kubingingira kugeza igihe Yerusalemu iwabo hahindukiye amashimwe. Data buri muntu wese wanditse urupapuro yarwanditse kuko yizera Imana yumva. Doli gremengo drashile gres pola la di gremengo drasile gres kolola li gremengo dras. Hari umuntu urwaye imitsi afite ikibazo cyo mu mavi atambuke musengere. Arwaye imitsi yo mu mavi n'ikifuzo yanditse tambuka ngusengere. Cyari ikibazo kiremereye uracari umusore uracari mutoya bapfukama ndagusengera.
wowe hagarara ngwino hano mukongoma uramufata mu mavi tumusengere mu mavi witwa nde Fred usanzwe usengera hano mu izina rya Yesu rikomeye iri joro mana uru rukere ruduhaye hagira ibintu bikoreka indwara zikire mu izina rya Yesu dutangira umwaka turi bazima dutangira umwaka tuvuga gukomera kwawe wewe wakijije abangaba bose bashimaga wewe warinze abandi impanuka bavugaga wowe wabanye natwe dutangira umwaka tukaba tuwucoje uracyafite imbaraga zo gukiza kola ligreme ngo drasile gresh uruti rw'umugongo narusengeye sibyo pai mwizina rya Yesu rikomeye uri Imana ishoboye uri Imana ikora uri Imana ivuga uri Imana ikiza uri Imana ikiza indwara zizwi n'izitazwi ndagushima yuko nta ndwara ikunaniye mwami turavuga umukiza w'indwara turavuga umubatiza w'umwuka turavuga Kristo waje kugira ngo ibisenzegere bibohoke abari mu nzu y'imboke aleroma ababoshwe n'indwara ababoshwe n'uburwayi ababoshwe n'agahinda ababoshwe n'imiryango ababoshwe n'akarande ababoshwe n'ibibazo abahetamishijwe waje gukiza abahetamishijwe ndagushima mwami yuko muri ibi bibazo biri hano imbere yaje hari izo marayika ajanye kandi agiye gukoraho tugiye kubona amashimwe ya vuba uku kwezi nako kutubera uko amashimwe ndabyibuka mwami iki cyumweru gishize twarayahagaritse ariko ntiyabarikaga uku kwezi nako kutubera uko amashimwe buri muntu wese wagize icyo avuga yandika hano n'abandikiye kure mwami nukuru basubize kuko dufatanya mu mashimwe dufatanya mu byifuzo dufatanya mu maturo dufatanya mu materaniro ugira icyo ukora ku bwabo tugukomeye amashyi menshi tugushima Imana ibaho umugisha ndashoje ngiye gutanga mikrofone gitangaza niki bigenze gute ko amasaha yagiye ndashaka kureba abantu bashubijwe muri uyu mwaka mu by'akazi bahaguruke abantu basengeye akazi bakakabona muri uyu mwaka dukomere Imana amashyi ku bwabo batigeze bakora na rimwe ariko nibura batangiye gukora muri uyu mwaka bahaguruke tubarebe ntimugire isoni wow muracakomeza guhaguruka mukomeze muhaguruke reka dukomere Imana amashyi ku bwabo Imana ibaho umugisha mwike hasi ndashaka kureba abantu basengeye ubukwe muri uyu mwaka Imana ikabashingira bahaguruke dukomere Imana amashyi ku bwabo baracari bakeya ndashaka kureba noneho abasengeye ingendo n'ibyangombwa by'ingendo bakabibona muri uyu mwaka bahaguruke kabisa hari abari barabuze travel document ariko mu majuru ufite ubuhamya bwoja mu ndege mu majuru passport yiwe mbega we uzi ko passport igoye kubona kuruta visa kubera gusa amazina ya mazina ngo ni Nyamwiza undi akamushekerera irindi rikaba rigiyeho n'ibyo ariko Imana yacu mureke dukomere Imana yacu amashi ikahasi yes ngiye gusengera rero abantu bafite ikibazo cy'urushako bumva wahaguruka haguruke n'abantu bafite ikibazo cy'ingendo aburushako mbere n'ab'ingendo ntange mikrofone si ndambirana niba hari umuntu ufite ikibazo cy'urushako uhaye uvugana n'umuntu cyangwa wumva ko ari mu gihe cyo gushaka ategereje ahaguruke musengere abakobwa n'abahungu
ko nuko nguko mpawe. Niyo mpamvu nari nagitinye. Umuhungu wese ufite 21 n'ufite 20 n'umukobwa wese ufite 21 muhaguruke, nta soni ziriho. Gushaka se n'ukwiba se. None ukundi dukeneye amakwe menshi kandi tuzayabona uhereye muri uku kwezi kwa mbere n'ukwa kabiri. Uyu ni umwaka wo kurenga za mbogamizi mwahuraga nazo. Hello? Above all limitations. Mana ndagushima. Mbivuze mu magambo makeya ariko nabyumvishe cyane mu mwuka. Wambwiye ngo tubohore gahunda z'abantu bamwe zari ziboshe, iz'abadayimoni bitambitse imbere. Uyu nundi mwaka uduhaye hagira ibintu bikoreka. Ndashaka kubona save the date nyinshi mbereye muri uku kwezi kwa mbere n'ukwa kabiri. Mu izina rya Yesu, abavuganaga ntibuzuze, abatari bafite aho bavugana, abagitegereje yuko bahuza n'abantu, abafite ibyo bavuganye ariko byagiye bikererezwa n'impamvu ntazi, abo Satani yashatse kunyaga imigisha yabo. Uyu mwaka mwana, uyu mwaka mana, dukoze iri sengesho rya murukerera, uzaryumve buri munsi njya numva ubuhamya n'abari hanze bari ku screen n'abari muri Kigali bari mu byumba byabo barimo badukurikirana. Ugira ikintu gikomeye uzakora muri uyu mwaka, tugukomeye amashyi menshi tugushima. Mwike hasi ab'ingendo muhaguruke naho mbasengere. Ubwo ushobora kuba ukeneye ibyangombwa, ushobora kuba ufite ibyangombwa ariko ufite urugendo ruri imbere yawe rwakure. Apana bahe bagenda, ari abantu tuzajana Rusizi, aba Rusizo ya sizo abo tuzajana Rusizi ntibahaguruke. Ariko kabisa Imana irambwiye ngo yaguye abantu. Kumuza mubona dufite umugisha ukomeye. Hari umunsi Imana yigeze itubwira kandi mbabwire muzabibona n'amaso yanyu. Muhoda amin. Alex Mukongoma, cyo kintu nubona kirabaye kandi ndagusaba ngo uzakibimbure kizabe mu bambere. Imana yigeze itubwira ngo hari igihe tuzajya dupanga ibitaramo, abantu bave muri Amerika baje gutarama gusa kuwa gatanu basubireyo kuwa mbere. Ko muri ibyo bintu kera ntitwumvaga bishoboka, ariko natangiye kubona abantu bakambwira ngo ko simfite konje igihe kirekire, ngo ariko mfite icyumweru kimwe, ngo nibura tuzabana kuwa gatatu tugere kuwa mbere. Benshi buriya mujya mubona baza niyo kuba baje. Ubutaha rero mbere kuri mu Kongomani sivyo sheri wiwe, muzapange muze kudutaramira igihe kimwe. Ico cyonyine na Dismas azaba yagiye n'abandi ntavuze. Sivyo muvuge ngo dupanze igitaramo kuri Foursquare buri kicumweru iyi weekend, muze dusirime ntimuramutse bene wanyu nimara musubireyo kandi mwishiye ku mafaranga yanyu. Allo, nguko gukorera Imana. None mbabaze iyo nagiye muri Australia simba ngiye gutarama, muzamubona ndenze ibyumweru bibiri, kurya mba nagiye mu cyumweru kimwe, abantu bakavuga ngo gera naha, ariko ha gatatu siza mbagera ko nta mwanya mfite. Umurimo w'Imana ni mugari. So igitaramo gusa ukanezerwa, uwo munezero ukawutangira 10,000. Allo, ico na Pastor Kadogisa naje tujye tubasura nuko uko nyine nahanuye. Nahanuye cyane, nahanuye pe kabisa. Tuzaza tugenda bite tuzamura ibiganza tubasengere rero mu izina rya Yesu rikomeye. Dufunguye ingendo z'ivugabutumwa, dufunguye ingendo z'ivugabutumwa, dufunguye ingendo z'ivugabutumwa z'abantu bagenda bakakuvugira bakagaruka, n'abantu baviriya baza kukuvugira bagasubirayo.
n'abantu tuza kubw'impamvu zo kugukorera. Urabishoboye muri ubwo buryo bwose mwami. Abakeneye ibyangombwa, ijambo ryawe riravuga ngo mbahaye ubutware ngo mugende muhindure abantu bose kuba bigishwa. Waduhaye isi, ntiwaduhaye igihugu kimwe, ntiwaduhaye umusozi umwe, ntiwaduhaye umurenge umwe, waduhaye isi. Data, wohereze abavugabutumwa hanze, utwohereze abavugabutumwa bava hanze, tugire ubusabane buzatuma abantu bamenya yuko mu ijuru hari Imana. Ibyo tudashobora gutekereza no gukora, ubikore mwami. Uyu mwaka above all limitation, ab'ingendo zari zaranze, ab'imiryango yari yarakizwe, ababigerageje bagasanga bari mu kazitiro, ababaga mu mbago mwami batarenga, uyu munsi mwami dutangiye uyu mwaka barenga izo mbago bagukorere. Tugukomeye amashyi menshi tugushima. Pastor, karibu. Twongere Imana amashyi. Murakoze cyane. Abantu baracuzuye, biraryoshye, murasa neza, muraberewe. Mukamere nk'hariya harasa neza cyane. Iyo turi benshi aba ari byiza. Kugira ngo duhite dusoza, ubu tugiye muri niba turi masaha niba turarabaye. Hari abantu basabye gushima. Mureke zungu ino hano papa, zana intebe yawe, kugira ngo nimba ejo tufite umwanya wo gushima, kandi saa 5 nta nyigisho zizabaho, hazabaho gushima. Wumva ufite ubuhamya busa naho ari burebure, ureke ejo uzashime bihagije, kuko nicyo tuzakora saa 5. Dufite amateraniro yo gushima Imana. Wumva usa naho ufite ubuhamya ukeneye muri detaye, ejo mu kanya saa 5 uze rwose. Ariko nimba ari ijambo iminota 2 uvuga, ndaguha umwanya, ibyo byumvikane neza. Hanyuma leta nsaba abaririmbyi bacu abanaziri mutambuke tuhimbaze, tukore niba ture yo gushima Imana. Reka nsabe Muhongayire atambuke. Muhongayire arahari? Arasinziriye? Uzashima ejo? Urakoze cyane. Chantal, nawe n'ejo urashaka gushima? Ego, uba watambutse gakera kurankerereza. Ubwo urakoze cyane mama, arakiranutse. Ubwo si detaye na ijambo rimwe 2 minota kugira ngo tuje muri niba ture turangirize rimwe twese. Hanyuma Divine arahari? Nawe ni ijambo. Uwineza arahari? N'ejo uwo tumushize ejo. Reka avuge arasa ku ntebe. Ni wowe Uwineza? Ko ari izina ry'abakobwa. Ako amazina arasa. Naje aba bakado bitwa abakobwa n'ibisanzwe. Urakoze cyane. Haleluya. Amen. Nitwa Mushimimana Chantal. Nkaba ari ubwa mbere ngeze hano, najyaga nkurikirana amateraniro live. Amen. Nkaba mu gihugu cyo mu Bufaransa. Nkaba nishimiye guterana namwe. Nari narahize umuhigo yuko ningera hano Foursquare nzashima Imana. Amen. Mumfasha dushima Imana tuyima tuyicuma. Emma arakiranutse.
komera imana amashyi. Urakoze cyane mama. yanyeretse ineza yanyeretse ineza ihambaye. Haleluya. Amen. nshimiye imana nanjye yampinduriye akazi. najyaga nza hano inshuro nyinshi, akazi nari ndiho kanzengereje. Amen. Amen. ariko nshimiye imana yuko nakavuyeho, nta handi hantu nzi nabona akandi kazi kugira ngo ndinde ubuzima bwanjye, ariko imana igitureberera nubwo twabona ko nta nzira. Amen. Amen. ndi mu rugo bitewe n'ukuntu warakoze ahantu hakaba abantu bagutangira ubuhamya bwiza butari bubi, numva umukoresha umwe arampamagaye aza kunsinyisha kontra. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. ndayishimiye cyane yuko itemeye yuko nguma mu rugo nta kazi. Haleluya. Amen. uyu mwaka ni byinshi yakoze, mumere imana icyubahiro. murakoze. Murakoze cyane. Nuko rwose murakoze ko murabikora neza. shirihumo imana yawe irakuzi shirihumo imana yawe irakuzi izi mibereho yawe imana yawe irakuzi izi mibereho yawe imana yawe irakuzi. Amen. Amen. Haleluya. Ntabwo mwakumva ukuntu nishimiye kuba ngize imbaraga zimpagarika imbere yanyu. Amen. Ni byinshi mfite gushima Imana, gusa numvaga hari ikintu cy'ingenzi ngomba gushima Imana iri joro, ariko n'ejo nzagaruka. Mfite story y'ubuzima bwanjye ndende, hari Imana yankuye nkubise mbanguka vuba vuba. Ni byinshi Imana yankoreye. Naje ahangaha mu kwezi kwa mbere, ndashima Imana ntabwo ari mu kwa mbere, naje mu kwa 11 k'uyu mwaka ushize twavuye mejo. Haleluya. ariko naje ahangaha mfite byinshi bindemereye, mfite kwiheba ku buryo navugaga ati njye hari ibibazo mfite, hari n'igihe kizagera nkajya ku itabi, ariko ndashima Imana ko naje ahangaha nkahasanga amavuta akangarura. Amen. N'abatinde rero ndashima Imana cyane. Uyu mwaka yandinze urupfu rukomeye cyane. Njye nabonye gukora kw'Imana cyane cyane, mbona ukuboko kw'Imana imbere yanjye pe, ndabibona. Ubwo narindi Rwamagana nagiye ku kazi, nagize gutya abasore urabazi hari igihe tugera tukajya mu kagomo nyine sore, ariko twagiye mu kagomo ubwo nakita nk'agakundi k'abasore. Amen. Nagiyeyo n'abandi, ntabwo nari nzi koga, nagiye ku kiyaga cya Muhazi. Ndagenda ubwo njyanye n'abandi babimenyereye koga, ndagenda ubwo nanjye ndambura naga icyo ngiye, ndavuga ati nanjye ngiye koga kabisa, ibindi bingibi byoroshye kwiga ugenda ugira gutya, ndabona byoroshye nanjye ndahita mbikora. Amen. Natinze cyane ariko muranyihanganira, ibindi zabisubiramo ejo. Nagiye ubwo koga njya mu mazi, njye imbere hatuye ku mucanga, ahantu utumbuye ubona nyine utagenda amazi agutware, ni ikiyaga ni kinini, ni kigari. Nagiyemo njyewe nkagenda imbere, amazi angera, genda imbere angera, ndavuga ati ibi nibyo wavuga ngo wagwa mu mazi biroroshye, mba nanjye nicubitsemo. Amen. Nicubitsemo ndangira kugira ibingibi, nkumva ndimo ndagenda, ndavuga ati sureba ubuzima. Amen. Uko rero narabaye i Kigali cyane nazi yunga amazi ameze gutya, naravuze ati ibi bintu ni ibya mbere, kumbe ndimo ndagenda amazi yajyanye kure kure, ntazi naho ngarukiye. Izo ukuntu navuze ati reka hasigaye nshyira amazi mukecuru, kuko rero nagiye gusura umukecuru wanjye, mvome njyana amazi abangaba ndagahita ngaruka, nanjye noge neza, nambukane n'abandi tujye hakurya y'uruzi. Amen. Ahubwo ubwo narahagaze numva ntabwo mpagarara. Amen. Mpagaze numva ndatebeye, nahagarara wumva uranguruye. Amen. Ni ukuri kw'Imana, reka mbabwize ukuri, uriya mu mazi iyo ucuruye gatatu kankoresha vuba vuba, ibindi nzabisubiramo ejo. Ubwo mfite story ndende cyane, byinshi cyane Imana yankoreye kuva ndi umwana mfite imyaka 2. Amen. Kuva mfite imyaka 2 Imana yabanye nanjye, data aradutange na mama
turi abana batatu. Ni byinshi Imana yankoreye cyane cyane nubwo ntabashije kwiga ariko yamaye ducya tw'imihanda two kwibeshaho. Haleluya. Impamvu mugarutse mu kanya ni uriya ntabwo mubisi neza kuramita. Aravuze ati abantu Imana yahaye akazi muri uyu mwaka ari bahuguruka. Amen. Nigeze gukubitwa nakoze karyasi nakoze karyasi ariko ngavuga ati Imana numura kuri aka kazi nzagushima. Sorry nzabivuga ejo nari ariko Imana yaminduriye akazi natanze ikibazo navuga ati Imana nkura muri aka kazi akazi byibuze nakinjiza 5,000 ku munsi nzamura umuryango wanjye ndihire barumuna banjye bige nzagushima. Abana barumuna banjye baravuye mu ishuri nagize gutya ndaza ntago nari nzi igifundi numvaga igifundi cyambi mu 6 bitari rukanga ndababeshya ati mfite nivo n'umwiko nkora igifundi kuko Imana nagiye imbere y'abantu mba ndabikoze ndabishobora narabyize. Amen. Ejo bari nubwo nahuye n'umukire w'umwenjeniyeri arambwira ati ubu mugeze umuntu ugiye guhagararira aba bakozi ba kwishansi yanjye ugiye kujya ugenda unyubakishirize kubera Imana ndayishima ko yongeye agashahara kubera Imana ndayishima ko mu barumuna banjye basubiye kwiga kubera imirimo y'Imana. Amen. Kandi ikindi nanone Imana nahereyeho nagiye kubona mbona ikiganza cy'Uwiteka ntaza ahantu umuntu aturutse nta muntu twari kumwe mu kiyaga abandi bari bambutse inkombe mbona ikiganza cy'Imana kiraza kinkura mu mazi numva ntabona ndashima Imana muyemera amashyi n'icyubahiro. Amen. Iminota yanjye yatugendanye bwanakeye ariko nari bizaza saa 5 tubivuge. arakoze Imana ishimwe yagukuye muri Muhazi wari wagiye. Akasaba abaririmbyi bacu mutambuke dushima Imana ku bintu byinshi twasengeye ibyifuzo. Mureke dushima Imana. Musore arabakanguye nziza cyane. Utambuka imbere Anaziri dushima Imana. Hanyuma muraduha indirimbo muhawe tugiye muri nibature byibura nko minota 30 cyangwa 45 dushima Imana turamye Imana tuje kuruhuka umwanya muto. Ababishobora baraza saa 5 abatabishobora muze nimugoroba saa 9 nanone dusoze amashimwe yacu. Uyu munsi no gushima abatabona umwanya wakirushe baze saa 9 ababishobora baze saa 5 ariko mugaruke dushima Imana kubera ko dufite byinshi byo gushima Imana. Twagiye. Hallelujah. Bidiwe Yesu. William akunda ku evangelist William ngo nyeganyeza mwene wanyu. Nyeganyeza mwene suwe ko atasinziriye. Nyeganyega. Usifiwe Yesu Kristo. Umokozi mzuri kabisa we. Usifiwe Yesu Kristo. Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo. Umokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo. Bwana nitakuona. Kuamini pasipokuwa inafaa katika safari. Bwana ni aiwe ileleta yo. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Asifiwe. Hari umupasiteri umwe w'Uburundi w'inshuti yanjye anywereje akantu anangiye kuririmba mu kanya arandika akantu arambaza use kubera iki ngo abantu bandi baza bapfa bisanzwe ngo umuntu agapfa ngo tukarira
umuhanzi yabonye hamwe tutaza turira ngo ni ku rupfu rwa Yesu Kristo. Hari umuntu wari warira ngo Yesu yarapfuye. dushime Imana aho utari abuzima nahabona sanga kuba muri wowe nibwo buzima bwite namenye ko aho utari abuzima nahabona sanga kuba muri wowe nibwo buzima bwite imuze tumusange Umwami w'amahoro yemeye kudukiza imibabaro yacu yose. Haleluya! Ari abicaye inyuma, ari abari hafi. Twegerane hanyuma tubasingirize umwaka. Naza numva ndibwa nko mu maguru. Irukanke data numara bagaruke. Bwana sifiwe sana. Haleluya! Tuzamura ibiganza. Yes. Tuzamura ibiganza dusingiriza abantu umwaka. Je nawe isi umwaka w'amahoro. Tuzamura ibiganza yeme, tuzamura ibiganza. Haleluya! Ubw'Imana ingejeje muri uyu mwaka. Sizatuza sizawe matara Bonera umwami ubuturo oya sizatuza narabonera umwami oya sinabikora bibe maze nabubatsi ariko ntibatoranijwe. iyi mikrofone wayigabanyije papa uyongere. Imana ishimwe ku bwa teta. Ijambo ryanshimishije nuko bavuze ngo ni muombaji. No munyamase nanje yambaye fishe kuwa Teta tuzoshesha mupaka. Niwe wa mbere wahanuriye chance ko azabyara umwana w'umukobwa. Nanje ndebera ifishe wa. Ndebera. Tuzamura Imana ibiganza. Haleluya! Kandi nawe bitarageraho. Ni uhindura abatware. Ayikabani mugiye hana kimwe kimunanira agiye. Niureba mudayiguba akabonisha rikomeye nta kimwe kimunanira arashoboye. Bwana sifiwe. Amashimwe asoza umwaka uzontegereze tuyatangire rimeze nawe tubizi se ko hagati muri uku kwezi cyangwa kugiye ego ndabirundanye nzobigira. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hari ikintu Imana yanyigishije muri uyu mwaka ukuvuga ngo ubuzima bw'umukristo iyo uteye intambwe ukagera mu mashimwe menshi uzureba nyuma y'amashimwe abari ibigeragezo. Ishuri bw'ijambo rivuga ngo inzira imwe igera i Kanani ni ubutayu. Tapanya izigera i Kanani. Inzira imwe igera i Kanani ubutayu. Ko mu kwezi kwa gatandatu kwa karindwi kwa munani gutyo kwa cyenda nabonye Imana yanikubita kangiringiri gutyo ibintu yabikubiranya gutya semu bimeze bite comment la situation ariko ngo bije kugera mu mezi ashira umwaka konfi de cost izina rya Yesu vuga ngo kwizina rya Yesu. Iureba munda ingumba akabonisha rikomeye nta kimwe kimunanira arashoboye. Tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo uje imbere Mana naje ngende inyuma muri uyu mwaka umurikire mbashe kubona niya kingdom
ngo ngufite n'amahoro masa. Hano twaduteramye nijoro na mukongomani yadufashije cyane. Umwijima wamu kandi mama Bishop ko murana ngicyo kirageze gutyo. Iyo umuntu ageze muri ibyo bibazo abantu baza bavuga cyane. Baza bavuga bamwe bagahimba abandi bakaryosha inkuru ibintu bikama ukamucongana n'abantu gutya bakakwanga isika kugwa za message nyinshi kandi n'izindi zakinyukanyuka ariko satani yaratsinzwe mu izina rya Yesu Kristo. Bwana sifiwe. N'Imana izihindura amateka. Curanga sebeni papa noneho uvuge ngo mana uje imbere nanje ngende inyuma. Bwana sifiwe sana. Abatashimye bamwe muzoshime ejo hari amateraniro saa 5 na saa 9 tuzotarama no muzoze dutara saa 9 mukanya saa 9 tuzoveta abandi basigaye tuzoguma dushime paka ngacuranga papa curanga aka karirimbo nawe ukumve ubwira Imana ngo nje imbere nanje ngende inyuma ngacuranga curangira muri iyo note nuyihindura turata network. Aha irimo gushima ndetse no gusenga kugira ngo Imana izabane natwe. Niyo turirimba yonyine nitumara tuzina igisirimba cy'isaha imwe gusa dutahe. Akaje kasavuga ishimwe ryawe kandi sinzahwema kuvuga imirimo ikomeye umwami w'Uwiteka yankoreye. Akanwa kanje kasavuga ishimwe ryawe kandi sinzahwema kuvuga imirimo ikomeye umwami w'Uwiteka yankoreye. Uwiteka yankoreye. Akanwa kanje kasavuga ishimwe ryawe kandi sinzahwema kuvuga imirimo ikomeye umwami w'Uwiteka yankoreye. Uwiteka yankoreye. Akanwa kanje kasavuga ishimwe ryawe kandi sinzahwema kuvuga imirimo ikomeye umwami w'Uwiteka yankoreye. Umwami w'Uwiteka yankoreye. Imbere nanjye ngenda inyuma. Imbere nanjye ngenda inyuma. Imbere nanjye ngenda inyuma we. Imbere nanjye ngenda inyuma. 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 Ai muri uyu mwaka nje imbere we imbere naje ana we murikira amasheku we murikira amasheku ai murikira amasheku ai murikira amasheku ana we gufite amahoro masa gufite amahoro masa ana we gufite amahoro masa ai gufite amahoro masa ai we imbere naje ngenda inyuma we imbere naje ngenda inyuma we imbere naje ngenda inyuma. Iberena ngende nyuma, Iberena ngende nyuma, Iberena ngende nyuma. Murikira amasekuona, murikira amasekuona, murikira amasekuona, murikira amasekuona. Iberena ngende nyuma, Iberena ngende nyuma, Iberena ngende nyuma, Iberena ngende nyuma. Dufite n'amahoro masa we, dufite n'amahoro masa we, dufite n'amahoro masa we, dufite n'amahoro masa. Bwana sifiwe. Amen. Iyo ndirimbo ndayigutuye nawe uyitura umuntu mwegeranye. Imana izakuje imbere nawe uje inyuma. Haleluya. Nakintu nakimwe echamuraku ami wanje Yesu kuba mfite Yesu kuri mfite ubugingo busha ana we nakintu nakimwe echamuraku
mwami wanje Yesu mwami wanje Yesu mwami wanje Yesu. Amen. Yes. Yes. Kiracika niba ari amawe sinzi. Tuzamura ibiganza. Hallelujah. Hallelujah. Nizivuga ngo niki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Nta gihe kitagira iherezo, nta joro ridaca, hari ubwo bwaba bwije kuri wowe, witegure ko buca. Wa munsi wawe wategereje dore ukugezeho, kugira ngo uhabwe isezerano wasezeranijwe. Tukabwira Imana yawe ubunini bw'ikibazo, ahubwo bwira ikibazo ubunini bw'Imana yawe. Mana we izagufasha, izagufasha, kuko Imana si binanirwa ikibazo, ahubwo menya yuko Imana nawe iruta ikibazo. Aiwe izagufasha, izagufasha. Tugiye gusirimba, wanasifiwe. Tugiye gusirimba, ariko ugira icyo usirimbiraho. Siko bimeze, ugira icyo usirimbiraho. Niba nta cyifuzo ufite cyangwa niba ubona wewe ibintu ari sawa, uguriro uwo wiko. Brenda ngwino hano. Bisho, uyu mukobwa ni umunyakenyakazi. Nisi masigara avuga ngo ni umutware. Ni umunyakenyakazi. Uramuzi? Muri Kenya. Zaririmba neza cyane. Kinyamurenga akaririmba ikinyamurenge. Niwe wa mbere. Mureka aririmba. Ni umunyakenyakazi mutagira ngo wenda ise ni umunyarwanda, nyina no murundi. Ndavanza abe na mukeye. Hallelujah. Hallelujah. Tugire gutya twese. No kuri. Hallelujah. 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 Ndishimye kuba hano. Aha. Njye nyibona gusa ku ma YouTube. Ariko ndishimye kubabona nyine personal. Muri abantu beza. Amazina yanjye nitwa Brenda Wanjiru. Ndi umukobwa w'Abakikuyu. Ngaba mwishwa w'Abaruya. Ariko kandi nyine mu Banyamurenge ndi umutwaro w'umungura. Iyo Ngaba mwishwa w'Abarundi w'Abahiga nyitwa Nyantwari mwiza. Ingoma yawe izahoraho, ubwami bwawe buzahoraho, nanjye nzi
ntegereje wa munsi tuzafatikanya tuti wera wera mana urera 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 ufite uwo mwana afite ubugingo buhoraho haleluya ufite uwo mwana afite ubugingo buhoraho budashira ufite uwo mwana afite ubugingo buhoraho budashira muri we nimo dukesha byose kristo niwe buzima twicarane nawe iburyo bwa se twahindutse umwe nawe haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. we think that we know what we want, but we don't. Hallelujah. Amen. But yes. Ariko igihe nyine dutekereza ku Mana ibyo yadukoreye ni byiza biruta bindi dutekereza. Hallelujah. Hallelujah. Nzongera mu banyamurenge kinyamurenge kigashira. Ariko iyo ndi njyenyine njya nkivuga. Hallelujah. Nukuri mu by'ukuri nishimiye kubana namwe hano. Nageze mu Rwanda bwa mbere nyine bwa mbere. Date 12. And I was asking myself, if I start speaking Kinyamurenge, ni mpura n'abanyarwanda ndavuga gute? Kubera abo baza bavuga ikinyarwanda. Abanyamurenge bakavuga ikinyarwanda. Byancyanze ukuntu. Ariko ndashima Imana ko ngeze hano abanyakiriye nyine mu by'ukuri Imana ibampera umugisha. Haleluya. Haleluya. Hari indirimbo nkunda nimba unyemera nkaririmba. Okay. Hashimwe Yesu Zerimana ahimbazwe Yesu Zerimana hashimwe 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 Yesu what's good so what's good Zerimana utarigeze kumenyesha Imana yaguhiduye ishaku bwacu imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramuha asoza ibyanditswe kuri we yemeye gutanga ubugingo bwe ku bwanjye nawe atanga ubugingo bwe kugera ku gupfa kugira ngo arore
amashyi menshi cyane. Haleluya. Ubushize turi muri Kenya yaje kutureba ahantu twari ducumbitse na mukongomani. Noneho baramuvuze mu rusengero, umugabo wari uvuye muri Amerika. Ntabwo yamenye ururimi kubwo indi mpamvu. Ni kubwo gukunda ibikorwa by'Imana, indirimbo z'Imana. Bwana sifiwe. Bigatuma umuntu ava iwabo akiga ururimi kugeza ko murumva womenya ko ari umunyakenya. Ntawo namwe yaje kubareba. Nawe yaraje. Yeme dukomere Imana amashyi kubwiwe. Imana imuhe umugisha. Kandi aracyari hano. Ndabizi azagaruka duhesha umugisha. Imana iguhe umugisha. Barikiwe sana. Ngacuranga umukunga dusirimbe. Munyemerere hari indirimbo nshaka kuririmba mu mukunga y'igiswahili sinzi niba bavandimwe. Yagumye kuza. Reka ariyo turirimba nta kibazo. Naye ngiye kuririmba mu mukunga indirimbo ivuga ngo tabu zangu zikica nitamona Bwana wangu. Ariko reka turirimba urwo rutare. Urutare yewe. Zose ziravuka. Indi turaririmba nimugoroba. Sakenda. Iyo. Hai. Ukwimisozi osi Yerusalemu nikuiteka gosabe uheno nukageziteka azahora bakenye ukwimisozi we ukwimisozi gosi Yerusalemu nikuiteka gosabe azahora bakenyeza kuko imisozi we imisozi bose Yerusalemu ikuiteka gosara uhereye none kageziteka ryose kuko imisozi bose Yerusalemu kuiteka gosara uzaguhesha umugisha nageza muwa umugisha uzakuvuma zamuvuma tuzigera uzaguhesha umugisha nageza muwa umugisha uzakuvuma zamuvuma tuzigera unyeganyeza uzaguhesha umugisha nageza muwa umugisha uzakuvuma zamuvuma tuzigera unyeganyeza kururwa we kururwa rutare niho zubaka iyo nzu kururwa we kururwa rutare niho zubaka iyo nzu kandi amarembo ikuzimu azigera runyeganyeza umuyaga ishuheri uzigera urunyeganyeza kandi amarembo ikuzimu ayiwe ntazigera umuyaga mana we w'ishuheri ayiwe kururwa we kururwa rutare niho zubaka iyo nzu kandi amarembo
kuzimu azigera runyeganyeza umuyaga w'ishishiri uzigera runyeganyeza Tabuza kuzikiisha we nitamwona Bwana wangu we akinikaribisha kule karibu upumzike. Tabuza kuzikiisha nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu upumzike we. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako we. Karibu bella otra vez. Casi io sono imano adinalita kusonela sezama labre adinalita azinai la coste e dine le base. Acorde. Oh, gama na gama we, gama bahari, mkono wa Bwana watuzunguka. Yawa, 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 yawa. Tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu. Chega juu ya Yesu. Usa kuvuma za muvuma. Tabina forte sana asina lokarte. Tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu. Chega juu ya Yesu we. Wimbazwe Yesu we. Yawa, yawa, edinoka, asime evinato. Wishinganishisha muri wowe uno mwaka Yesu. Wishinganishisha muri wowe uno mwaka Yesu. Yawa, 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 yawa. Wishinganishisha muri wowe Yesu. Ala, viva. Changement. Usa kuvuma za muvuma. Uzigera umwaka w'umugisha. Uzakuvuma za muvuma. Uzigera
tuza la margozlo tuza cha mwami Yesu mwami Yesu Genda. Shetani anajua kujigeuza kama malaika ule wako. Uzakuweza umugisha najazamuwa umugisha uzakuvuma namuvuma prima soit le vert le mot Zagukunda zamukunda
uzagushima nzamushima uzakuvuma nzamuvuma nyeganyezwa hala kola porte de fort mirisation de God grinisation de mirgalo ala fate promesation de cœur grimisala ngol mala trosho do sola fer uzagushima nzamushima uzagukunda nzamukunda uzakuvuma nzamuvuma nyeganyezwa abababa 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 uzagukunda nzamukunda uzagutinda nzamuyobo Olha tupe Ostra masola fori legra